mama ndashaka kuguha amahoro yawe mama ntacyo ntakoze nagerageje gukora ibishoboka byose nguha amaboko yanjye nguha ibitekerezo byanjye mwereka ko ndi umwana muzima wumva kandi wumvira mama nanga kuva mu rugo rwawe ndubaka kampani ndazizamura nzamura ibi imwe bikavamo ibindi ako mama ntabwo ujya ubibona ntabwo ujya ubona ko hari icyo nahindutseho hari icyo nahinduye mu buzima bwacu aho ndara amajoro mfungura akabari ngira gute ndangira kurara amajoro kugira ngo ndebe ko hari icyo umuntu yahindura mu buzima ariko ntabwo ushobora kubibona icyo nyitura ni utesha umutwe umugore wanjye umucunaguza amanywa nijoro ntabyara ese yabyara ate uwo n'amagambo mubwira n'ibyo umukorera umucira buri munsi jeri kandi byose bigomba kurangira baba nafashe icyemezo cyo kukurekera ibyawe muvire mu buzima nk'uko wari ubinsaba uko ndeba uko niko ngengeye n'umugore wanjye kandi ahamya neza ko uyu munsi turababaye ariko ejo tuziteza imbere ejo ndakubwiza ejo cyangwa ejo bundi tuzaba tumeze neza so ndeka mama ndeka darling let's go oya wibabara mwana wa wili babarira nyumve mwana wa baba nisi nakoze kuko biriya nakubwiye mu kanya rero nibyo maze imisi nkubwire ndagira ngo nkubwire ko ntago byabaga bivuye ku mutima ntago nari ngambiriye kukubabaza baba deka nagwigize deka n'amahoro yacu wansabye kuguha amahoro yawe umunsi ku munsi ibyo bintu urabimbwira urabinyurira reka ngureke ko ntacyo ndi buvananga kandi ubuzima bwanjye buzabaho nzabaho n'umugore wanjye nagusabye imbabazi nakubwiye ko ibyo nakubwiye nibyo nakubwiye mu mwanya watambutse ntago nifuje kukubona urira ntago nifuza kukubona ubabaye mbabarira ndakwinginze ntago nifuza kukubura Willy urabizi ko ngukunda dutanga amahoro ntago nakifuza kukubura Willy ni wowe byose byanjye ni wowe buzima bwanjye Willy ntabwo ubibona mbabarira ndakwinginze ntabwo nigeze nifuza kukubona amarira amanuka ku maso yawe mwana wanjye ariko kuri no shuro nguciye bugufi cyane gusabye imbabazi babarira ndakwinginze basi noneho aho bigeze azideka gende guha amahoro yawe gusikira urugo rwawe hoya Willy ndabinginze naho tuzagira amahoro bana basi ndabyemeye noneho umva Willy ndabyemeye noneho ndabyemeye reka mugume hano n'umugore wawe muri abana banjye mwese ndabakunda kandi mbifuriza ibyiza Willy nagusabye imbabazi kandi zavuye ku mutima y'umutima wanjye imbabazi nsaba nizimeze zite kwenduka ubu si ibyagiye bihita byose urabinsaba imbabazi gute kwe unsabye imbere y'inshuti zanjye umugore wanjye baba kuko nabaye igitaragaza imbere yawe nabaye icyo nazi mama niki ntakoze ngo nkwereke ko hari icyo nahindura Willy nibyo ibyo uvuze byose narabikoze Willy narabikoze ariko ntabwo nifuzaga ko bigera kuri uru rwego Willy ntabwo ari ikintu ari ingambiriye si ikintu ari ingendereye Willy pardon babarira ndakwinginze narabikoze rwose bibi byinshi naragusebeje imbere y'inshuti zawe hari ibyo nakubwiye mu mwanya wahise hari n'ibindi nakubwiye ariko nshiye bugufi
No, mama, deka gite basi. No. Deka kurekera amaboko ya mama. Mama. Oya, no, sheri. Oya. Uyu ni mama wawe yagusabye imbabazi nanjye yankunze uri kumva ikibazo cyarangiye. Yego. Ikibazo yakirangije. Nagukunze. Yankunze yanyakiriye mama urakoze. Sheri. Yes. Nta kibazo njye ubu meze neza ntabwo tubirangize sibyo meze neza tubirangize. Jessica rwose ibi bintu aho bigeze birakabije. Ibigeze bikabije. Ubwo suzi ko ari inshuro ya mbere nkumvise si n'iya kabiri. Ngwari kise? Rega nawe kumva ukuntu ibi bintu uzi ko bigeze aho usigaye urarutaka. Ubu usigaye ufite agahinda gatuma urara uvuza induru ugifite amahoro. Ibi bintu birakurwaza trauma. Si ibintu pe. Kagahinda ni bwoko ki? Bera. Nakubwiye ko bamfasha ku ngufu. Yego ndabizi. Ntabwo nigeze nkubwira inkuru yose. Iki kintu ngiye kukivuga ni ikintu kimbabaza niyo nyitekerejeho numva kiri kumbaho. Bera, nafashwe ku ngufu n'abagabo bagera muri 6. Ni inyamaswa zafashe ku ngufu s'abantu. N'abagome ariko nanga cyane n'uwa mbere yamfashe ku ngufu asa nkaho yiyambitse ibintu mu maso kugira ngo ashobora kumenya uwo ari we. Iki kintu cyo kigaragara n'utwiso gusa naho ubundi ntabwo nashaka gusobanukirwa ngo ninde. Abandi bo ngenda mbona amasura buhoro ariko nabo nishobore gusobanukirwa ngo ni bande neza ngo nkorore amasura yabo. Aba bagabo nzabica mbihorereho. Nimbafata nzabica
byamfashe ku ngufu bituma matirisi yanjye ivamo. Icyo kintu bankoreye nanjye nzatuma bacicuza. Nzabica. Bera. Jessica ihangane. Gerageza kwihangana. Gerageza kugira umutima ukomeye. Kuko nzi ndabizi ntabwo byoroshye. Hakugerageza kwihangana. Mwiriwe neza. Yego. Wowe Bera? Bera n'uyu. Bera bite? Ni byiza. Umeze neza? Nari mbazaniye ibisubizo sinzi niba nabivugana mugenzi wa hano ahari. Oya nta kibazo njye ndi sister we. Nta kibazo? Nta kibazo. Okay. Ibisubizo twasanze ari positive. Uratwite. Mana kwimuka. Muga urakoze mana we. Ariko mana ndagushimye muga urakoze nukuri. Ariko mana ntuhabwe icyubahiro. Madame, suzi. Urashimye cyane kuruta nyirabyo. Bize biti. Muga ni story ndende ahubwo reka urakoze pe. Maria we. Maria. Maria. Karame. Mwiriwe. Ariko si ubu ndashaka kuvuga. Ese Maria. Nkubwo urasota. Are. Sibyo? Kuva mu gitondo. Uko umuntu aba yagusize niko abagusanze. Nta mazi aba hano. Arahari. Ayahaye. None ka hari urasute. Musanze hari uturimo nabyutse mpugiyemo musanze ubona ari ngiye gukaraba. Ubu mwinjiye nyine amazi nemaze kuyashyira muri dushe ngiye gukaraba. Sibyo njya mvuga. Ariko mukatongana mu mukuru. Uyu mumama urabona atari umumama mukuru kweli no gutonganya ubaza kino na kino. Oya. Atagenda gukorera imirimo yawe. Genda ni wingu ari kuyobora. Mwebwe munyobora. Niba uyu nguyu ari we waje gutanga amategeko muri runo rugo akaba akubwiye ngo genda ngaho tirimuka niba uri umugabo wabwa zo ziriye zangegera ziriye. Ese ntabwo mwajyanye? Sibyo njya mvuga ko wowe ukuriye ubusa ikintu kingana nawe kirakura ubwenge bukanga bukabwingira bukajya hafi. Twajyanye cyagiye mu gitondo wese bagenda nawe. Sinjya mvuga ko wowe uri igicucu kuri ubusa nk'igihaza bukagira ngo ndabeshya. None se ubwo ni gute usigara mu rugo uri kumwe n'abantu bakagenda ntumenye ko bagiye warangiza ngo twagiye bahita badukurikira. Uko byagenze Fatamoka imbere
genda yego yego utangiye nawe kuzajya uneza abakozi utangiye kuzajya uneza abakozi ko nabona guzamura amazuru zari uzagira ubwenge ryari uyu mukecuru kuva nagera muri uru rugo naramubonye numva uruhu runyorosotseho uyu mukecuru utuka agaceceka afite ikintu ahishe mu mutima we afite ikintu kuko aricecekeye ariko uyu mukecuru nushaka witonde kuko guceceka kwe hari icyo guhisha nditswa n'igendere genda ubwo ni bwa bwoba bwawe uri umunyabwoba ashyira hasi kandi wamuze ko watse mu kwa muganga agiye siko cyose nakubura Chitaye. Gusa warinyitayeho ra. Urumva go mfitiye amatsiko ushaka kumbona ugomba kumbona hari. Kusibira ntukavuge gutyo. Nabonaga witaye ku baganga nkaho wagira ngo nibo mufitanye deal wagira ngo nibi ibintu byose babigukoreye. Wagira ngo niwe wari ukeneye karakanya. Nagusiganye nyine ngo kugira ngo komeze akwiteho nyine agushimisha. Bira. Siko numva utangiye kunyihinduka. Ko numva utangiye kwica amasezerano dufitanye. Babarira geza. Sindi nkaho sinshaka kwihinduka nkawe. Uzabaze nge suko nteye. Mwehinduka ndi wowe se. Anisa. Shabira siko warunteye ubwoba. Shano kuri Imana warunteye ubwoba ahubwo umva. Maze kuvugana n'umukomisiyoneri amaze kumbwira deja ko inzu yabonetse umva ubu ngubu nagisigaye no gutunganya ibintu byawe tukagenda tukajya muri iyo nzu urabizi nawe ko twabivuganye sibyo ntago watwita nanjye ngo mbe nwite turi ahantu hamwe byarangiye n'inzu ubu ngubu yabonetse Jessica ngomba kumenya ko muri deal dufitanye nge nawe harimo icyo nakuyemo Wiki. Nishisi wako mbera. Ibyo kuvana byo ntabirimo.